Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Amahoro y'Imana ihoraho isumba byose abahoreho kandi Uwiteka abaha umugisha mu nzira zanyu mugiyemo uyu munsi. Muhahe muronke kandi abavuye mu rugo mugende amahoro mugaruka ayandi. Tugiye kuganira no kwiga ku bijyanye n'abadayimoni. Iki kikaba ari igice cya gatatu cy'ibi biganiro bijyanye n'iby'abadayimoni, aho ubu ngubu tugiye kurebera hamwe abandi badayimoni 15 bagize igice cya gatatu, hanyuma hazaza n'abandi 15 babe 60, hakurikiraho abandi 12. Turahera rero ku mudayimoni witwa Akiyeri. Akiyeri ubundi twakabanje kwiga kubitwa Apollyon cyangwa Apollyon, ariko tuzamuganiraho hamwe n'undi witwa Abaddon kuko baragendana. Akiyeri rero ni umudayimoni uhamagarwa ku cyumweru gusa, akora ibishoboka byose mu byo akora byose, akora ibishoboka byose kugira ngo apfobye kandi asenye bikomeye imihango, imigenzo, amahame ndetse n'ishyirwa mu bikorwa byo guterana kw'amadini yose abikora ku cyumweru. Turakurikiza umudayimoni witwa Arias. Ni dayimoni y'ubumenyi bw'ikirere n'isanzure, ishobora guhindura abantu ukabayoberwa. Kuvuga ngo ushobora guhindura umuntu wari umukene, nyakujya cyangwa umutindi, umuntu wazahaye ikamuhindura umuntu ukomeye cyane, nk'uko ishobora gufata umuntu ukomeye ikamuhindura umuntu wo hasi cyane. Ibyo ni ibintu ishobora. Ikindi ushobora guhuza abantu boroheje n'abakomeye, kandi babandi biyazamuye bo hasi ikabaha ibyubahiro bikomeye ikajya ibagira n'inama. Turakurikiza umudayimoni witwa Ariok. Iyi ikaba ari dayimoni yo kwihorera n'inzika, ni ibintu byayo. Abanyenzika n'abantu bashaka kwihorera niyo bakunda kwambaza, cyangwa se iyo bagarnye ubikora nibyo niyo dayimoni yiyambaza ikamufasha guha abo bantu gushyira mu bikorwa kwihorera kwabo bashaka, cyangwa se gushyira inzika no kwihorera mu bikorwa. Numva ni ibintu bitari byiza. Turakurikizaho Askaroti. Ni dayimoni itegekwa n'indi dayimoni yitwa Nergal. Iyi Askaroti ni dayimoni irinda intasi n'abantu binteranya abantu. Za ntasi zijya gutata amagambo, zigatata ibikorwa, zikajya guteranya hariya abantu bakamarana. Iyi dayimoni niyo ibarinda cyangwa bajya gutata mu bihugu bakazana amakuru, cyangwa se ibintu bijyanye n'ubutasi no guteranya abantu no guteranya ibihugu. Idemoni aho ngaho ni rwo ruhare rwayo n'urwo rubuga rwayo niyikorera. Turakurikiraho iyitwa Askipacha. Iyi ni dayimoni y'inturikiya ifasha mu bintu byose by'ubugambanyi, ariko ifasha nanone abananiwe kubyara, ababyeyi bari kunda bananiwe kubyara, ikabahora bakabyara neza. Gusa izwiho no kubasha gusenya ibintu by'urusingo abantu baba barakuzinze bakurogesheje, ikabasha gusenya amarozi umuntu aba yarabuzwe, ibyo abantu bakunda kwita ibipande. Hari abantu bajya kurogesha abandi ngo babakunde, urugero nk'aba bagabo b'abanebwe bamenyereye gutungwa n'abagore, bakagenda
akajya kurogesha mu barozi ati ndashaka ko umugore kanaka w'umukungu ankunda bakamubwira ibyo agomba gukora hanyuma akagenda akabikora haba kusasuza wa mugore yisize umuti runaka kumubwira amagambo runaka kumutuma umwenda we runaka kumutuma iki ibintu nk'ibyo ngibyo akabijyana muri abo barozi ba barozi bakazabikoraho imihango hanyuma bagahamagaza dayimoni ikabaha inzira bazabikoramo akabigeraho noneho rero iyo demoni bakoresha nayo irahari ariko ask kipaca we abasha gusenya ibyo bintu byashyizweho uwo muntu watewe igipande cyangwa warozwe gukunda uwo adashaka cyangwa uwo atateganyaga akabisenya demoni ukurikiraho ni umudemoni witwa asin ariko iyo tuzamurebera hamwe n'undi mudayimoni baba bari kumwe witwa ami rero turajya ku mudayimoni witwa asimode hari aho bamwita asimodeyi hari aho bamwita kamadayi cyangwa asidonayi ni dayimoni yo mu ruziga rukuru uruziga rukuru ni ukuvuga ngo urwego rwo hejuru rw'abadayimoni nk'uko bavuga mu nteko nkuru ikomeye y'abo badayimoni bakunda kandi kumwitiranya na Belizebuti cyangwa Belizebubi bagira ngo ni we ni igikomangoma cy'ikuzimu rero gikomeye ni umwe mu batware birimbukiro bamwe mu bavuga ko bamwe bavuga abo bavuga ko Asimode ari we ya nzoka yashutse Eva ya nzoka ya kera Asimode uyu rero niwe uvuga mu bitabo by'Abayahudi ndetse no muri Bibiliya ya Kiliziya Gatolika mu gitabo cya Tobiya mu isezerano rya kera iyi dayimoni ikunda abagore beza bikomeye niyo yari umusambanyi wa Sara mu buryo bw'ibanga bukomeye niyo yishe abagabo barindwi bose bari baramurambagije hanyuma byagera mu ijoro ry'ubukwe bajya kuryamana n'umugeni wabo Sara Asimode akabica Tobiya rero ashaka kurongora Sara yabashije kwirukana iyo dayimoni abifashijwemo na marayika witwa Rafayeli yamufashije mwate yirukanye Asimode ariko hari aho babanje kugera ku ruzi baroba ifi agira ibyo avanamo aza kubitwika muri ya nzu wa mugeni bari barimo mbere yo kuryamana ibintu birazamuka biranuka binutse ya dayimoni iva muri uwo mugore iragenda aho rero niho Rafael yabashije kuyirukana hanyuma arayirukankana ayigeza mu misozi miremire ya Misiri Asimode rero bahamugejeje bamwirukankana Rafael yahise amuzirika muri iyo misozi amuziritse Asimode kuko abasha kwihinduranya wamurebaga ukamubura ahita abura abuze araguruka afata iy'ikirere ajya kure cyane agira ngo ahungire kure ariko Rafayeli nka marayika nawe ukorera mu kirere arabwirukankana arongera aramufata noneho aramuzirika ibyo ngibyo wabisoma mu gitabo cya Dobi cya Tobiya nyine igice cya munani umurongo wa kabiri n'uwa gatatu ku bindi bizeri rero Asimode we yigisha abantu guca mu bantu batagaragaye akagisha geometri na aritmetike astronomi ndetse n'ibindi n'ibijyanye na makanike cyangwa na mekanike n'ibintu bye azi neza ububiko bw'imitungo n'amabuye y'agaciro ahishwe ikuzimu mu murage wa kera wa Talmud icyo ni igitabo cy'abayahudi cyangwa cy'abayisraheli Asimode bamuhuza n'umwami Salomo mu bikorwa byabo bageranye ibikorwa bimeze bite mu gihe cy'uwo mwami mu mitegekere ye Asimode yamufashije kubaka ya ngoro yubatse Yerusalemu kandi Asimode ni nawe wamushutse
aramugusha yabanje kumuteza kugira urwango rukomeye ubwami bw'ubupesi arangije amugusha bikomeye mu ngeso zo gukunda abagore benshi no gutegekwa nabo bakamuyobora rero byatumye yiteranya n'Imana kugira ngo ubuzima bwa nyuma bw'Umwami Salomo uko bwarangiye murabizi byatumye agwa nabi cyane asimuje rero nk'umunyamirimo ikomeye y'ikuzimu ni nawe uyobora burya imikino yose y'urusimbi mujya mubona muri za kazino muri za hoteli zikomeye mu mabare mu ibintu byose bijyanye n'urusimbi aho ruva rukagera ku isi hose ni ibintu bye nibwo biyobora ni buryo by'abantu bagakina urusimbi bagashora amafaranga bagahomba bakagurisha ibintu bagahomba bagahinduka imbwa umuntu agahinduka icyo ntazi gitegekwa n'urusimbi kwa umuntu ayoborwa n'urusimbi ibyo nye byose arajyana mu rusimbi bakarya akabura ubwenge mu mugarura umuntu akangara asimuje n'igikomangoma cy'umudayimoni kiyoborwa n'umwami w'abadayimoni witwa Amoimoni kandi asimuje ayobora legio 72 z'abadayimoni ubwo rero murumva abadayimoni ayobora uko bangana bitewe n'ingeso afite anayobora abadayimoni bajyanye n'ingeso ze ariko banamukoreye imirimo yose urumva kwangiza kubaho iyo babashije kubona umuryango binjiriramo kuri wowe ufite ingeso yo gukunda abagore bakabona aho binjirira ibyo bagukora urumva ntagahoma munwa Asimode akunda kugaragara afite imitwe itatu aba afite umutwe umwe w'imbogo ubona ari umutwe umwe ari imbogo yuzuye igaragara undi mutwe aba afite umutwe nk'uw'umuntu umutwe wa gatatu umeze nk'uw'imfizi y'ihene ubwo rero aba afite n'umurizo aho ngaho nk'uw'inzoka afite ibirenge nk'iby'imbata kwa kundi bifatanye hagati harimo ikintu cy'uruhu gihuza amano ikindi nuko mu kanwa ke haba hasohoka umwuka waka umuriro cyane barahumeka agasohoka umwuka w'umuriro waka kandi n'ibyo n'ubwokotsi bwinshi aba afite icumu mu kuboko kandi aba ahetswe na dragon bya biyoka biguruka bicira mu muriro mu bijyanye n'abadayimoni mutagatifu kazi Françoise Romaine wabayeho mu 1384 akipfira mu 1440 mu gitabo cye kivuga ku bijyanye n'ikuzimu avuga ko kuri chapitre 6 avuga ko Asimode mbere yo kugwa yari umumarayika w'umukerubi inzego z'abamarayika tuzazireba ndagize icyo gice cy'abadayimoni nzagaruka kuri ba marayika turebe inzego z'abamarayika Asimode rero yari umumarayika w'umukerubi atari yagwa yari akomeye cyane turareba rero umudayimoni witwa Azmuk Azmugu ni daimoni yo mu bwami bw'Ubuperesi itora abantu ikabashyira hariya ikabateranya na bariya hagati yabo ikabatera kutumvikana n'intonganya n'imanza z'ibihe birebire cyane abantu bakangana bakajya mu manza bikamara imyaka 20 bakaziraga abana babo bakaziraga buzukuru urumaza bukamara imyaka 40 Azmugu abigiramo uruhare rukomeye turareba umudayimoni ukurikira witwa Astaroth ni igikomangoma cy'umudayimoni gitegeka uburengerazuba bwose bw'ikuzimu ayobora imitwe 40 yarejejwe z'abadayimoni agaragara asa nabi yambaye n'ubusa nari mayobobera aho ngaho banasa nabi ukuntu
ameze nk'igikoko kiryana mu maso afite inzoka mu kuboko kw'ibumoso ahetswe na dragon. Niwe ushinzwe imitungo y'ikuzimu akaba ana hari igihe ajya agira imico idasanzwe akaba anafashe abantu akabarinda ibyago akajya ababwira ati mu minsi iri imbere muzabura n'ibi n'ibi muzirinde kujya akababwira ibijyanye n'igihe kizaza n'uburyo babyitwaramo. Azi amateka y'uko iremwa ryose ryagenze iremwa ni ukuvuga Imana itangira kurema ayo mateka yose Astaroth arayazi azi iremwa uko ryagenze azi amakosa yose no kugwa kw'abamarayika bose uko baguye n'inzira byaciyemo n'amateka azi cyane ashobora rero kukugira inshuti z'abakomeye akakugira inama mu buzima bwawe. Ni umwe mu bikomangoma birindwi bikomeye by'ikuzimu byaba byarasuye umuhanga witwa Faust. Hari abantu b'abahanga bazwi hano ku isi bahabaye ariko mu gihe runaka bakavuga ko bagiye basurwa n'ibikomangoma by'abadayimoni bikabaha ubwenge cyangwa bikabagira inama bintu nibyo ngibyo tuzagenda tubireba. Niko kwa kundi mujya mubona nyine umuntu aba umuhanga akiga akagera gute ariko yajya gukora ikintu akiga gukora bombe ishobora gusenya isi inshuro 500 mu gihe ubwo bwenge wenda yakagombye kwiga uburyo abantu bashobora guhinga ku isi abantu bakihaza mu biribwa bakihaza mu bworozi bakorora amatungo yabo neza bakabana mu mahoro ariko ubwenge bw'umwana w'umuntu buganisha mu kintu nakwita destruction cyangwa gusenya. Gusa ntabwo nabo bagusura utabahaye karibu baha karibu ushaka kumenyekana ushaka kujya gute bakaza hanyuma babona uzavamo umukozi mwiza uza uzigisha ibisenya n'ibimara abantu nuko bakaguha ubwenge sinakubwira. Ikindi sinabura kuvuga ko iyo akugeze iruhande wumva anuka bikomeye cyane ariko nyine nawe ugomba kugira icyo ubwenge n'ikinyabupfura ntumwereke ko wanukiwe kwihangana. Iyo abonye wabashije kwihangana arakubwira ati ndabizi ndanuka akaguha impeta impeta iri magic idasanzwe ukayishyira ku zuru igafataho noneho wa munuko wose ntiwongere kunuka ntiwongere kunukirwa wowe wabona kuhita ushira aho ngaho we abanuka ariko ntabwo wongera kubyumva. Nawe arabizi ko anuka bikaze. Turajya ku mudayimoni witwa Astarte cyangwa Ashtarte. Aha umwami Salomo turamugarukaho yari umunyabwenge karundura murabizi n'umunyamugisha ku Mana nikoraho yategetse ko hashyirwaho ingoro zo kutununga n'ibihe byo kujya kuramya uyu mudayimoni kazi ubwo ni muri cyanya yari amaze kugwa. Uyu mudayimoni kazi yateraga uburumbuke butari uburumbuke bw'umubiri imwe gusa ahubwo ni uburumbuke bwo kubyara abagore ikintu kijyanye na fertility cyangwa se fertility cyari ikintu cye n'ikintu cye n'ubungubu kandi ariko agateza n'intambara akaba n'umwamikazi w'ijuru yitwa umwamikazi w'ijuru hari aho tuzabireba n'aho byaturutse wareba muri bibiliya mu bami ba mbere igice cya gatanu umurongo wa 11 wabibona birimo kandi no ku ngoma y'umwami Ahazi ndetse na Manase bo banatinyutse gufata ikimenyetso kiranga uyu mudayimoni kazi uyu mudayimoni kazi abajya kumukorera imihango yo kumuramya no kugera gute batagaciro bafata agati bakagatamiriza amababi n'utundi dute bagakora akantu wagira ngo ni agahuru nk'uko afata igihuru kinini ukagirwa ugakora agahuru gatoya akantu kawe k'indabo kabumbabumbye ukuntu bakagashyiraho ngaho. Rero aba bami Ahazi na Manase bo batinyutse gufata ikimenyetso kiranga uyu mudayimoni kazi
hanyuma bagishyira ahera hera cyane aho nahitwaga mu buturo bw'Uwiteka Imana ihoraho. Numva bari barasahishije mu kugwa gukomeye. Asaite rero nanone akaba ari umugore wa ya dayimoni tukaba ibye mu kanya yitwa Astaroti. Mu bwami bw'i Babuloni bamwita Atuku. Bakaba bavuga yuko bifite ubushobozi bwo guteza imiyaga, serwakira, imihengeri n'ibindi no gutera fertility cyangwa fertility. Turajya ku mudayimoni rero ukurikira witwa Positif. Turebere hamwe n'undi witwa Behemoth, turebe n'undi witwa Belam, n'undi witwa Isakarumu na Zaburoni. Aya ni amadayimoni yanavuzwe mu mahano y'ababikira b'aba Irisirine bo mu gice cya Rudumu. Habaye amahano abadayimoni ko bavuzwe ahangaha bavuga ko aribo bari bahateye bitewe n'imico abo babikira bagiraga n'ibiki bahateza impagarara zikaze cyane, akavuyo, ibintu by'ubusambanyi, ibintu byo kurogana, ibintu by'inzangano byabaye bibi cyane. Iyo afiri ya Rudumu nayo nzayivugaho. Hari aho nzagera nzajya mvuga ahantu ku isi hagiye haterwa mu buryo bukomeye n'abadayimoni, hakaba ibintu bidasanzwe, ibintu biteye ubwoba by'amahano tutajya dukunze kumva hirya no hino ku isi, mu Bubiligi, mu Bufaransa, muri Afurika, muri Amerika, hirya no hino aho byagiye biba. Nzagenda naho nzabitangaho ibiganiro kugira ngo abantu bamenye uburyo imyuka ishobora gutera abantu iyo bayihaye karibu muri bo, iyo bayihaye ikaze. Turakurikizaho umudayimoni witwa Aversie. Uyu mudayimoni cyangwa iri zina Aversie ni izina bahaga Satani mu kinyejana cya 11 mu gihugu cy'Ubufaransa. Satani bayitaga Aversie. Umudayimoni ukurikiraho ni witwa Avinas, ariko tuzamurebera hamwe n'uwitwa Ami kuko baba bari hamwe. Ahubwo turakurikizaho umudayimoni witwa Azafati. Umudayimoni Azafati ni umudayimoni utera ubutindi no kwangara. Bakunda guhamagara mu minsi mikuru yo kwambaza abadayimoni. Niyo bahamagara bakamera nka Maître de Cérémonie cyangwa Master of Ceremony, hanyuma bakabona gukora imihango yabo yo kwambaza imyuka mibi baba bashaka gukorana nayo. Turakurikiza umudayimoni witwa Ayim cyangwa Haburim, ari nabo banyuma tugiye kureba muri iki gice cya gatatu. Ayim ni dayimoni y'inkongi z'imiriro. Dayimoni Abamowabu barayisengaga, ikagaragara ifite imitwe itatu: umutwe umwe w'inzoka, undi mutwe ari uw'umuntu, n'uwa gatatu ari umutwe w'injangwe. Abagendera ku mugongo w'inzoka nk'uko abandi bagendera ku mafarasi nyine bisanzwe, we abagendera ku nzoka ari imutwaje. Abafite ifumba y'umuriro mu kuboko kwe. Nk'umwe mu bikomangoma bikomeye by'ikuzimu rero, ahora akikijwe n'umuriro ugurumana mwinshi cyane, kandi abayoboye legion 26 z'abadayimoni. Uyu mudayimoni ni we utwitsi w'imijyi n'insisiro n'inzu z'abakomeye ndetse n'amakambi ya gisirikare ntarebera izuba ku bintu bijyanye n'inkongi z'imiriro n'ibintu bye. Ngabo rero abadayimoni nari nateguye ko tuganiraho uyu munsi. Mu gice cya kane tuzareba abandi 15, hanyuma hakurikireho abandi 12. Ibi biganiro rero kugira ngo nkomeze kubibagezaho nk'inshuti z'iki kiganiro cyangwa se z'uru rubuga Hakurya y'Ubuzima, ndasaba inshuti zarwo n'abifuza gukomeza kumva iki kiganiro cyangwa no kwiga izi nyigisho zo kumenya ibyagizwe amabanga akomeye kandi
duhura nabyo tubana nabyo buri munsi tubana n'ababikoresha baducurika baducurukura ngo naba naba kandi mu byukora atari bo bafite ibindi bakoresha tutamenya cyangwa se bamwe tumenya ariko twari tutarashyira ahagaragara ibi bintu mbyigishiriza kugira ngo abana b'abantu bamenye imbaraga zibakikije umwana w'umuntu yaje ku isi kugira ngo umwijima ucuze mu ruhande rumwe rw'umutima we aruhindura umucyo kandi n'urundi ruhande rwo hakurya rurimo urumuri arwongeremo urumuri ntuzashakira umwijima mu badayimoni ntuzashakira umwijima ikuzimu umwijima wa mbere uba mu mwana w'umuntu umwana w'umuntu agira igice cy'umucyo akagira n'igice cy'umwijima izi nyigisho nzitangira kugira ngo umuntu akore retrospectivity cyangwa se ahindukire yirebe uwo ari we atibeshya ko ari mwiza ahubwo arebe uwo ari we arebe ibibi muri bimurimo imbere kuko dufite byinshi bitagira uko bingana yiyigeho amenye ingeso runaka afite amenye abadayimoni bashobora kuba baramwinjiye muri za ngeso yagiraga nanasenga amenye icyo abwira Imana Imana ntabwo iyo ugiye kwa nyumba kumwe aho ngaho ugenda wateguye amagambo uvuga wajya kwa gitifu akagaruka agira amagambo uvuga wateguye wajya ku murenge ukarushaho kuyategura wajya muri ministeri ho n'ibindi guba kujyana ku muyobozi w'igihugu ho wagenda wigengesere bikaze ariko wajya imbere y'Imana ukagenda uvuga ibyo ubonye byose hari nabo numvishe babwira Imana ngo uriya uzamuca amaguru uriya uzamuti kuzimu uriya uzamwice kamere na karande zabo bakazijyana mu gusenga Imana bakabwira Imana ibyo bashaka bakagira nk'Imana iba mu kabati kabo bategeka mu ngeso zabo n'uburyo bwabo bakayibwira ibyo babonye bakayiterereza abantu iyo mana ni mana yabo nyine bafite yabo ya karande yabo aho bavuka uko barezwe ababyaye uko bari bameze nuko bakura niko batagize umugisha ngo bahindukire rero iyo umenye uburibi ukamenya muco ababyeyi bagutoje muzima ukamenya igihugu ukamenya indero ababyeyi baguhaye nziza hanyuma ukayerekeza mu mucyo wawe ukugize ukamenya ibibi bikurimo ibyo ari byo kuko buri wese agira urwo ruhande ugatinyuka kujya muri wa mwijima ukajya kurungurukamo ni muri pubere ukajya ukoramo hari n'isayo ry'imyanda ni mu isayo ni mu misitwe ni mu ijandwe hariya rindi ry'ingurube ugakoramo ukazamura ingeso ukayitegereza ugashyira hariya gutyo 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 biza kugera aho za ngeso zigashyiramo hagasigaramo umwanda wa mwanda nawe ukazagenda uwukoropa gahoro gahoro hanyuma ahari umwijima ukahasimbuza umucyo ntihazagire ntabwo ndavuga nkurikije njyewe imyemerere yanjye numva hatakagombye kugira umuntu ukubeshya ku idini ryakujyana mu ijuru negative ndaguhakaniye ibyo kabisa ni ubuyobe ahubwo bukaze ayo madini niyo yishe Yesu Kristo abo batambyi Yesu Kristo yari Kristo ariko ntabwo yigeze ashyiraho igikirisitu cyabayeho nyuma ye abavugwa bose nta n'umwe washinze ayo madini muzasome muri Yesaya muzahabona aho Imana ivuga ngo idini nemera ni irihe idini nemera no gusura impfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo hanyuma tukagera tukamara imyaka 30 mu madini turatura buri munsi simbuza abantu gutura simbuza abantu kuyajyamo kuko Imana ireba umutima w'umuntu ariko noneho wowe uzabazwa ibyawe ku giti cyawe umaze imyaka 30 mu idini umaze imyaka 5 umaze imyaka 10 ariko still uracyari umunyamagambo yarakurenze urateranya abantu umunsi wo gusenga ukambara neza ukagenda uririmba cyangwa
kubitamo ikanzu n'ibintu by'isaramu cyangwa isindeze ukagenda ukajya gusenga ibintu byose ugashyira ku murongo umuntu akakubona mu mucyo ukomeye ariko mu by'ukuri uri umwijima ugenda ahangaha ntabwo nshyira abantu ubanza ahubwo ndagira ngo mbabwire ngo nimuhindukire murebe abo muri bo nyabo murebe umwijima ucuze muri mwebwe mubeyure iyo rido mubeyure iyo nyegamo murungurukemo murebe murebe ikintu kirimo harimo ingeso mbi harimo ububi buruto bw'aba bademoni ndimo mvuga ndababwiza ukuri hanyuma utangire kugenda ufata bya bibi birimo ubihindura ibyiza utangire kugenda ufata ikibi cyose ugisimbuza icyiza ngicyo icyo Uwiteka dushakaho amaze imyaka 30 mu idini muri gatolika cyangwa muri mukirokore cyangwa mu kiyisilamu nturabasha kujya gusura umuntu ufunze ibitabo byose bikubwira ko ukwiye kujya gusura imfungwa nturabasha kujya gusura umuntu uri kwa muganga niyo ugiyeyo uragenda ugafata amacunga atatu ukashyira ku meza n'ibiki ariko nturaterura umuntu umaze iminsi itatu atabasha kujya kuri wese byose abikorera mu buriri ngo umwuhagire wumve ibyo ari byo ariko umurwayi ni wowe burya uwo murwayi ureba kwa muganga ni wowe uwo ngo uramubona arwaye fizikali mu mubiri ariko wowe urwaye kurusha uko umurebaho ku gitanda niba utabasha kujya gusura umurwayi ngo umwuhagire uwo muntu uko ugukwire hose ugire urukundo rutuma ukunda wa muntu mu rukundo rw'ukuri niba nta mfubyi ufasha ntufasha abapfakazi aho ngaho uri muri kwa kwemera gupfuye urambwira ko ufite ukwemera no kwizera bikaze okay it's okay uremera turanakubona hanyuma ibikorwa byawe biri he ukwemera cyangwa ukwizera kudafite imirimo kuba gupfuye ntimukimahoronize ntimukibeshye mureke duhindukire ijuru riri muri mugenzi wacu ijuru riri mu murwayi ijuru riri mu mpfubyi n'abapfakazi ijuru riri ijuru ntabwo riri mu kwiyiriza ngo wiyirije ariko urahura n'umukene ukareba hirya kandi ufite icyo kumuha imana usenga ukeka ko ari impumyi nk'uko uriyo ntabwo ariko bimeze hindukira kora mu mwijima ukugize reba ibirimo ukore inventaire yabyo ubibare ubasha gukora gahunda ukapanga ibyo uzacuruza n'uko uzabikora byose ukabyira ku murongo ariko ntabwo urabasha gukora gahunda y'ibikugize bibi ngo ubishyire ku murongo utangire uhinduke mu bihe byabayeho nigeze guhindukira ndeba ibingizemo imbere icyo gihe nasanze umucyo warungize nawe ubwawo warahindutse umwijima ni ukuvuga wa mwijima igipande kimwe wari warakuze uragenda ufata urundi ruhande rw'umucyo narwo rutangira kugenda ruhinduka umwijima aho niho Yesu Kristo yavuze ngo ijisho ryawe rireba umwijima ubugingo bwawe uko bumeze n'ibindi ni ukuvuga ngo wenda tutagiye mu bintu birebire iyo wirebye usanga uko wibwiraga uri atari ko uri hanyuma nibwo utangira urugendo rwo guhinduka n'urugendo rukomeye n'urugendo abantu batinya nzi neza yuko izo nyigisho n'icyo kiganiro bitazabura ababirwanya mu buryo bw'uko icyo umuntu avuze ari ukuri ntabwo kibura bakirwanya ariko misiyo yanjye muri buno buzima iri muri ibi ngibi ni iyi ngiyi ni ukumenyesha abantu umucyo nyawo ni uwuhe ese umwijima nyawo ni uwuhe ese kucyo uryama ninjoro ukaruhuka hanyuma hakagira undi utangira kugenda spirit yawe igatangira kurota ese kuki urota abantu ubazi mu nzozi bwacu ugasanga ku isi ntubazi abo bantu aho bari urahazi hanyuma se bakwirukankana mu nzozi ukiruka ukabona bagiye kugufata ngo bakwice ukumva hari undi wowe uvuze ngo gato ko n'ubundi ndikorota reka nkanguke wari uzi ko uwo nguwo ari we bugingo
ese uruzi gutandukanya abo batatu wa wundi uryamye usinziriye na wa wundi uri kurota yirukanka hama na wa wundi uvuze ngo turi kurota reka dukanguke aho ngaho harimo umubiri roho n'ubugingo hindukira ikontrole urebe uwiwe nibibwiza ukuri aba badayimoni urabahindura batagatifu kuko urasanga ubarusha ububibuka mu buryo bukomeye ariko Imana yaguhaye imbaraga zo kugira ngo bwa bubi ufite ubuhindure ubwiza genda uvanemo ingeso imwe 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 uyicikaho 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 nta mwiza ubaho Yesu Kristo baramubwiye bati mwigisha mwiza arahindukira n'umujinya arababwira ati munyitira iki mwiza ese mukeka ko atarazi icyo avuga ubwo muravuga ko ari uguca bugufi none mukajya mubwira ibyo bita parologisme abusive ikintu ukakita uko ushaka mu myemerere kugira ngo gisobanure kiriya siko bimeze ahubwo reba directement cyangwa directly ikintu iwe yarashatse kuvuga yarashatse kubabwira ati nta muntu uri mu mubiri uba mwiza munyitira iki mwiza umwiza ni data wa twese wenyine ariko ubu ngubu twita abera twamaze kwera abandi twise ngo ni abaheburayo twaragiye twabaye abaheburayo abandi twemera imana ivuga yuko turi n'abanyamahanga ngewe se nakwemera imana ivuga ko ndi umunyamahanga ko mbaye umunyamahanga kuri yo nayo yaba umunyamahanga kuri njye nayo yagenda aho ngaho naho harimo izindi nyigisho tuzarebaho z'uko abantu bashatse gufata abandi ngo babagire abanyamahanga kugira ngo bahore bahakwa kugakiza kandi duturuka ku Mana imwe nta urutundi ngo Imana yahisemo bariya ubwo rero nivangura amoko nivangura abantu byaba biba ku isi byaba bituruka kuri iyo Mana niba yaravanguye bamwe ikabakunda abandi ikabanga ikabugira abanyamahanga ubwenge dufite Imana yaduhaye ntabwo tubukoresha ahubwo tugenda nibyo byose yavuze ngo impumyi ebyiri iyo zigendana ziyoboranye imwe irandase indi zose zigwa mu mwobo ahangaha niho niyo mpamvu murimo mubona abantu bitwa ko bayoboye amatorero ukumva umuntu baramwita umupasiteri ariko yamaze abantu barya amafaranga yamaze abantu abarongorera abagore aratwara abagore b'abandi ku mugaragaro aratwara aratera amada abakobwa ku mugaragaro umupasiteri arashaka abagabo batatu umupasiteri arashaka abagore bane arakora divorce eshanu hanyuma urajyayo ugiye gushaka imana sasa umuntu uko atanga icyo afite icyo ugiye kureba kuri uwo nguwo ni iki niba umuntu yananiwe kuyobora urugo rwe ugiye ngo akuyobore hehe arafu warangiza ngo narayobye ntabwo nari mbizi ariko byari imbere yawe ahubwo ntiwashatse kureba wagiye nk'umufana iyi fanatism tugira tukamera nk'abawugeza za Kiyovu na za Rayon Sports tukagenda buhumyi hanyuma nyuma tukazakubitwa mpaga mu bugingo tukaba dukwiye kuyireka icara utekereze ibikuri imbere icara utekereze uburi icara utekereze uko wibaze ukuntu umuntu nawe ubwe ibye byamunaniye arafu urashaka ko akuyobora akudirectinge mu buzima ngo aguhuze n'iyo Mana urimo urajya hehe karagacimo najya mukora like mugasangiza inshuti zanyu kino kiganiro mugasharinga mugakora share mugakora subscribe kugira ngo kandi mugakanda no kuri ka kantu k'inzogera kugira ngo ikiganiro nzajya nshyira ku rubuga mujye muhita mubona ko cyahageze mu bone notifications zibereka ko cyahageze ndabashimiye nanibyengesera wenda ku cyo nshobora kuba navuga mu mbaraga zo gushaka gusobanura ikintu mwavuga ikintu mu buryo runaka ndi umuntu ndacyari mu mubiri ariko mfite na roho n'ubugingo wankosora rero ntabwo nabyumvira mu mubiri kuko iyo umuntu agukosoye ukabyumvira mu mubiri uhita urakara ahubwo nabyumvira muri roho no mu bugingo kandi nkanemera
gukosorwa twige tumenye dukoresha ubwenge Imana yaduhaye ariko ngirinde kuyoborwa n'umwana w'umuntu mire Yesaya yaranditse ngo mureke kwishingikiriza ku bana b'abantu bafite umwuka mu mazuru ese mu bacike buryo urebye neza usangana na gitoya urukiye ku muco biteka baho umugisha mugira umunsi mwiza urakoze.